yageze siko gifite amaso inyuma. Gakuba, ubaye iki? hari ikintu mbonye hari haruguru. Ko nta mazi uzanye? Mbonye ikintu kidasanzwe hari haruguru. Igiki? Gishobora kuba cyaturutse mu ijuru kuko kirimo umuzungu. Hakiri ibikoresho tujye kukireba. Ukibonye he? Hari haruguru muri zone yacu. Dore mbikiriye. Muzungu yagezemo cyangwa mwoherereza ihembe abanza hebebe. Itonde kamurase mu jisho nibwo apfa vuba. Nanjye umuzungu sinzi hano yaturutse. Reka mutere inkota Cyavanze murase mu jisho, kamurase mu jisho. cyangwa Uretse inkota abazungu ndabazi. Reka ibegera. uzikarimo ibegera abazungu ndabazi. ko se Raguturikana. yageze siko gifite amaso inyuma. Ariko tureba Afite amaso. Banze mwoherereze ihembe. mwoherereza ihemba hebebe. Kibuye Uzi ko harimo umuzungu. zikarimo. Muzungu yapfuye se? Muzungu Kananjye mfateho ni kise ngaho gute? Yemuzu. Jewe ndamutera inkota. Katavuga. Yemuzu. Afite amaso. Yemuzu. Aho itonze ndamurasa. Yemuzu. Kamutera inkota. Katavuga. Cyangwa zana nkwe. Yemuzu. Zana nkwe. Yapfuye. Nzanira amabuye nkwereke ukuntu tumukuremo mite mutera inkota. Umva agisohoka leta murangiza cyane. Mbanze mukuremo. Mukuremo. Mbanze mukuremo. Shaka nkwice.